Uretse ko nge uri inshuti ya papa aho bundi sha ibintu wankore mbabare ntubikorereye oya mbabare aho kuri kumvase nge uri ikintu ndashaka ndaga kurira yagika gusa nini kabyunyine nge ndashaka kugurira fi ubu wa mushukishije inzu imodoka kugira ngo kandi ibyo wankoze ubushize nibyo ngabimuhaye kugira ngo inda nyine yino kwinyeganyeza wiri ndibanga ko nge mbikoze yakika Uti ngo umwe nakindi ukawuma mwe kunima musangira. Umva. Nze gutyo ugura amayinite. Tusenyuka nyine nje nirukanga nyine njye nyikwereke na nago nibutse kugura amayinite. Wewe no kuvugisha umuntu gatoya yarumva undi nkahita nyine ngira tu. Undi nkahita ari password yena niyo nzi nyine. Asura yewe ukagiye bari fite ubusa. Ndabizi kuyizi wikivivi. Tukaza kuyishura. Ndayivukesha. Noneho urumva kankahereka imbere yo kujya mu mpamagara. Kanguha amafaranga urumva. Ujye kuri busheri ubufasha yo ngayo ujye kuri bishobwa uri nyama urumva none niko ijana iryitanu ku ijana uziko ziko yabanyanduje ubusinzi imana ariko subundi imana giye nimpfa bazashyingura ishati sibyo giye ngomba kunywa nta narya nta myaka ijana ndakora nayo gahunda nuko imyaka ijana se yicyo urabona nta shaje zuri nta shaje ndi musore wowe wigira ikibazo byo rero nzayi kuri ijana ku ijana n'ikintu nicyo kintu ngukundira bwa mucuti zose ngira nicyo kintu ngukundira cyo kintu ngukundira bwa mucuti zose ngira nicyo kintu ngukundira ndakwizeye niba mbanye na natekereza ngo ati Bruno yidiru ya inkwa neza ndamwizeye uri pepe frere niwe wambwira ko yahuri n'ikizi ariko najya kukigura wigira ikibazo aka gakobwa ndaje nka guterera inda umva nzagatera iyi myaka 5 ahubwo wowe wigira ikibazo ibindi bisigaje bimbaze tuzongere guhura umbwira ati umukobwa ubu ngubu amaze gukora inshuro eshatu Ashatu wavuze ko tuzamera nk'abana genza mutenje ugabishoboka sinsize mfunguzo hari mizi cyumba hari mizi nyine ndabizo yitumbwira ati umva nyinge nibera hano ushaka no kumubwira ko twa imodoka ukamemera nyinge kwiyemera ko mbizira ira narakubwiye kindi ngomba kuvamo urumva narakubwiye kindi ngomba kuvamo urango urumva ibintu byose nari kubigwa koko ubugombura ubugombo pe urafatu ntabwo nabwo ibintu bigana imodoka inzu byose bishobo ndende ngomba kuvamo urapfa urapfa kabisa urapfa ko bimeze ugomba gupfa byanga bikunze narakwinginze wigire ibuye imisha urapfa rero urapfa to urapfa urapfa ngukunze urapfa ari ibyo so ari twari ubu hari bitige urajyana nayo kindi naziraga inda nyine ngo munanze kwikura ibintu ni biki koko nyamara umwana arankwawe sawa nacyo Ni karibu umukobwa mwiza banza bica ntago nakwicara utaricara vugishwe c'est vrai ntago nakwicara eh ariga nicyo mbereho mbere yo kukuneziza anje bunagwa kumva uburyo nishimye nanjye ndishimye ariko mbere ya byose uziko nabaye umuntu mubi anje hano rero mfitemo ibintu byinshi nkwakiriza iki mfitemo inzoga amaji umva shiri ubirahagije sira byeri nanye urabona narenza izende Suko buryo n'agapeto utakanywa. Shasheri.
ndumva ndubutse mu mutima ni izina ry'Imana niba hari umunsi nintegereje n'uyu nguye kuvugane ni gute nzaba ndi kumwe nanje twasohokanye none ngize n'amahirwe no mu rugura hageze ariko nyine abana ahantu mba basara natarano waciritse shanyine anje buriya nakubwira byinshi ariko ubundi kugira ngo murabona cyagiye naguhamagara kuri telefone ubundi buriya akenshi aho nakumenye nyine nkuko nabikubwiye urabona bwa bukwe bwa Clementina Clementina se muraziranye Clementina uriya mugabo we turaziranye uriya mugabo twariganye yarantumire nk'umuntu twiganye nawe wari uri mu bukwe niho nakubone wari kumwe n'umukobwa w'inzobe ndakwenda ndavuga n'uriya mukobwa ndavuga nuko byamera kose none ubundwayije umva buriya Bruno genja nirengagiza narirengagizaga ariko nkongera nkakota ukandota c'est vrai nirengagiza nkabona umukobwa ariko ni gute nabona undi wa mukora mu mutwe nandi bikongera bikagaruka ndavuga na ya reka nshakishe ndi buryo nabona nimero yawe uko nashatse nimero nyine ngeza amahirwe nsanga na uri umukobwa w'ikinyabupfura nari nzi kuri bushishuro kavuga ngo bagahungwe ngo bikiri bike oya nago abikomusaba kanga umusore nkawe Sheri nyine mu byukuri kubona nanga mba ariko bisanzwe nkora muri banke ye kutangaye muri banke mu mafaranga rwose n'ubundi nari nkene n'ubundi renga najyaga nifuza umuntu ukora mu mafaranga nko muri banke umuntu se mbese umuntu ujya mu bihugu hakurya no hakuna kaza akajya muri Amerika none ugukora muri banke rero sha kifuzo cyanjye kumva kiri ku murongo urumva ko Imana igukunda irankunda cyane rwose aje penda nezerwe kandi ndishimye kuba nawe bigushimishije ikindi rero nyine buriya narimaze igihe nta mukobwa w'inshuti ngira nasohokanaga n'abandi type dukorana bafite aba fiance bafite abasheri ngewe nk'abandi aho ngo bakajya bavuga ngo Bruno ngo tuzane inzoga hariya kubera iki nicaye nyine nta muntu turi kumwe ubu ngubu noneho nayo ngiye kwitwa umuntu ntarungu bajya ba uzitekereza imyaka afite umuntu abana ndakuze he nabaye umuhungu nakuze wa mugani wawe utarashaka ako ntacyo bantu magize azana ikirahure yigira gutye genda tubwira umukobwa tuzana indi inzoga urumva ko ari ku bungu ubu none cyakemutse ubu ngiye kujya nsoka umunsi kundi weekend ndakubwiza ukuri hanje hano uhafate nk'iwawe haba mu gitondo wazuka harara wahirirwa wahamara icyumweru aha ni nk'iwawe umva bino by'ikibazo iyo nguye mu mafaranga n'umukunzi namubonye sha umva nta handi hanajye ubu ni hano nta handi ariko hano ntago nzatinda abatipe dukona barambwira ngo hano hano haragize ntago ari heza ndimo gushaka ntago ari heza hano hano nuko ndeba neza ubuzi cyane hanje nkuri kivu mushahara mu mafaranga mushahara mfite mushahara mfite ntako nago mako amafaranga tuzayarya to sha anje nane subu sha agora kamwe kore akantu gatoya tugize gatoya ngiye gukwereka akantu k'urukundo sibyo eh ariko inonzo ugomba kwizenguruka sibyo ariko ngiye kubanza ariko bana urukundo nayo nyene n'ururera niba rero ngiye kujya cyane banangire gaca ku muntu nkura muri sarajyana mu cyumba sibyo nibi ngo ubushaka yashize igihe kabisa nari narakuzi nari ntangiye kwiheba ah mama nari maze iminsi nyene shakisha ibyo no hino banirwanaho Nuzi kwerwa hano ari chance hano. Uri inzu narayitunganije. Ako ndabona ari sawa gatebeke. Kini urabona ya nama wangiriye yo gufatura mwana neza. Nkamwibagiza ibintu byose. Kubyo niryo ndizava amatabizi. Atabikeka. Iyi nzu rero narayimwemereye. Yandizava. Na ya modoka afite mu muhanda ya taxi voiture. Niyo narayimwemereye. Ya izaje narivanaho akajya yikoresha bisanzwe. Byose nibyo namwemereye. Hacyo ntamwemereye. Inzu yarahagize namahe n'urufunguzo nawe araza kwinjira nuko ndirirumba gusa ntago toilette na duche bari bitararangira nawundi yahagombye kuba nayirimo ako ndona ni sava ni sava vraiment ewana courage kabisa eh ugomba gushira makabaraga gusa ariko umugambi uracyari wa wundi ntago uri ya mwana ntago ntago ushaka vuka si cyose kinzanye ye aha nari nkubonye rwose ndumva ndashubijwe n'ubundi so ahubwo aha Ndabona nakazanye aha
wakazanye nakazanye konga hano nakazanye rwose ni ntambwe ni ntambwe kugendo rwanje kabisa bigambara gatsimbye kugira nta muntu wambona birumvikana birumvikana ni imari shushi yo ngiyo urabona kakana ego aka akazabi akakanu kagana kiti kazabi shobora nane se uragira ngo ura bombe kuki bari ntoya ikatwika hafi karitse yose kuki bakora misire ikatwikiriza igihugu cyose cyangwa umurenge none se kamubaze docteur naka rero ni gato ariko karakaze kazarimbura kurimbura mvuga niranda bizavamo kakayivana mu yose aka kankukabona karakaze ikintu ugomba gukora ugashyira muri ji kakabifu uzabanza ukagira ifu yes hanyuma ugashyira muri ji yego akanywa iminsi ye tatu kwisha maneno amagambo azabarangira sawa pa none donc no kugasya nkagira ifu agashyira muri ji iyo ukagiyemo ntibinagaragara ko kagiyemo ubundi yaje ibintu byose aranywa ntacyo nabyo z'umuye nka ji yandi y'umuntu yaha urumva nziza ko ntiyabone okay umva irandiza kuma ikundi kuma ngi yaje ntajya kunda kunywa mayoga nzakamana undi yakunda kunywa nka marura ariko ndabwa nti buretse yuratwite indoga zihagarike ji shaka umwana wanjye avuka neza nakuye nyuma Mr. Tom ndizavamo byibuze nyuma yo ngaho isaga mbari rero ikibazo sasa nabwo izamurya mu minsi ya mbere asaribwa nyuma yo minsi ngahe bitatu bigiye kutungana n'ubundi apo birangira ngo umva docteur umva ikibazo ufite sasa iki kibazo se kandi uyu yerekana kugira ikibazo ufite urabona Reilla buri yashaka kukamuha akabica akanyenga nyine abunye bira bintu bibaye agahita avuga ati ni jimu babikoze ari kwa Reilla ya okay nashaka rero kunyeka none hari inama afite umwana w'umukobwa w'inshutiye bita Ange yes ntashobora kubuta mu nda ariko ni inshutiye magara kurewe nashaka gukoresha akaba ari ukamuha ni inshutiye magara Ange uramwizeye Ange twarabiganiriye aca n'amafaranga kwira aca miliyoni ze ariko deje ngiye nene narangije kubikuza miliyoni hariya iri muri shambure hariya arayaga pe yavuye hano twananirana hari ngiye kugushyigikira ko uwanjye abikora niba ari inshuti ye n'abandi kandi inshuti yanjye nawe nigeze kuyivana mu ire ryo wayimuteye nigeze kubikora ivamo kandi amafaranga amuhaye urumva ko ari umuntu wanjye ngezemo ikibazo byari byiza ko uproposa uwanjye akabikora ariko ibintu bijemo cash amprise amafaranga ni menshi cyane arashaka 2 miliyoni imwe yo narayizanye yari amambalaje navuye kuri duke ndonda yiza wakoresha ibintu byinshi cyane ufite aho ngaho rero gushaka indi wistressa ahubwo byikorere iyo miliyoni ufite aho ngaho uyigumane kuko ibintu bije mu kashi bigomba kugenda nabi ikindi ugomba kubikora ku buryo hatazamo ikimenyetso kuri wabikoze ukabikora mu bwenge dore ko byiza wanjye bigufasha bigufasha ariko ko hajemo ibintu by'amafaranga uzi ko nari natangiye gufata icyemezo cyo zira miliyoni ebyiri ngomba kuzimuha ariko akabikora ntabanga ry'ikibi bose arahari ngo nasame ako ako ni miyaga ihangane si miyaga nawe byacyemereka ako se byacyi ndibitse nyine ndabizi kubitse ba ni ibintu bingana gutyo nyine ndabizi nyine vuga gake n'umukozi atanakumva Ni filime nshyashya isotse uyu mwaka ni filime ivuga ku mugore bita Kitya wabyaye agahisha umugabo we ko afite umwana ndetse n'umugabo we Patrick agahisha umugore we Kitya ko ari we wabatandukanyije n'umusore wagombaga kumutwara uyu muryango umaze igihe kirikiri nta rubyaro ufite ni filime iri guca kuri TFTV Rwanda ntabanga ry'ikibi kandi mu bintu niki cyakuzanye ubundi muri ibyo bibiri niki cyakuzanye mabuja wambwira gutyo utambwira gutyo narabimenye